Igisore cyiza kingana ruguza n'umugore wamabyiwe ugamukura n'umukobwa nzakwikiriza nanjye nzajya mbyica. Ceceka ceceka wigamba nakubwiye nti funga umunwa wavuga igishambo uragamba igishambo kiravuga nikihane kisubireho gikore ubusobanuro kitaribye nyinshi naho ntari isoni gifite. Igishambo kiragamba nimumufunga umuntu maze kibura umwuka icyo kibi. Turaje tugifunga umwuka muke. Turaje tugifunga umwuka. Tubira kumva kigamba icyo gishuma cyamaze ibintu by'abantu kibyiba wakugomba inkoni mu bwubu kandi ndayigomba dusubira kugamba cyamuntu akamukuramo ibyenda akabitwika wibeshe usubire uvuge tujye kuba ibyenda nawe twaba tugishebeje cyane ahubwo twakiziringa hano mu byondo. Urarikira twaba cyane tuzasubira kwiba kandi nta muntu nikiza niba kandi itonga ari ngiri itonga ari ya wagishuma wagiye wihingira ntiwibe. Imana yarakuremye iguha amaboko iguha n'umutima udatungwa no kwiba wagishambo we. Ibintu bituza no kuryama twiba ukajya ukongo z'abantu ngo urajya gusubura sibyo nakibwira ikintu cy'igisore gifite imbaraga igisore. Nyine umunsi ugeramye he? Uyu munsi ugeramye mu isoko. Sindebe ihe na rimwe yamuze. Ninde? Egerekana gita. Gita kiri he? Ihene nimwe yamuze hano. Ihene nimwe yamuze. Ariko oya garagaza cyangwa bite byawe. Ihene hasi ihene ntiyamuze. Ihene ntabwo yamuze. Niko. Abanyamuryango. Umuntu yagura ihene igaragukize kugenda akagenda ayitegura. Urayitora mu bwe buryo. Oya ihene niyo mutera urihene kandi uvuye kwirirwa bwihene ihene igomba kubere yamuze. Oya ihene niyo kubwiye ngo ujye kwiba wagiye ko mbona ufite imbaraga mu musore wagiye ukorera ibyaha. Uratera urihene wagiye kuki utayizanye nawe? Oya bwire ndakubaza ngo ndakubaza oya tuganye neza ngo ndakubaza ihene ko mbona izi kugenda umuntu uvuye kugura ihene ugenda uyitera mu undi wabanza niko ihene niyo muze ihene niyo muze vuga vuba ndakubaza icyapa kuri muze none se ufite icyapa kwerekana ko ihene nuko mvuye kutagayo amafaranga yawe amafaranga nyine atari umuntu mvuye kugura ihene ahubwo aho ndakorera ihene oya ndakorera ihene ubusambo wadukanye muri iyi karitsiye n'umusore ngaragara uhora wiba buri gihe ihene noneho irakukora niko umuntu w'umusore nawe ni umuntu wo kwiba Akigira iduri muri iyi karitsiye. Oya ndakubaza ujya kuyinika byemera ujya kuyinika ihene niyo mva ugiye kuyigura hehe wayiguze nawe bite byawe Ihene ni akangahe ubundi wari nuwahe Ihene ni akangahe kosa wari uwahe ihene ni akangahe igihe ndiba nyine wari uwahe nyine ndiba nyine ndakubaza uwahe ndiba uwahe Hanyuma ihene uyigura ihene ubona ko ijya kwiniga niyo mvuye kugura uvuye kuyigura na ucizanye uyitera ihene niyo wiga none guterura ihene ni icyaha hasi ihene niyo wiga urumva ihene siyo niba ihene niyo wibye ahubwo ufatira ihene neza utayica urumva waragenda kuyiniga wowe niko baza nkubwira wa gicucu Ntukazane imikino ku matungo y'abantu. Umuntu aba yayaguze. Uyu musaza yarakoze aricara Yavuga ihene waguze ibara ikintu kingana oya pfuka ibara ry'ihene. Amazina yawe witwa umudugudu utuyemo witwa umudugudu usanye uje kumbaza iki cyangwa vuga amazina none se hano wovuga amazina vuba. Inzira ni ya papa ya data se inyugwamo n'abantu nyina inzira ni ya papa yiwe none amazina yawe ni yasa nukutegeka kwiba uyu muhanda ni uwasu nyine isa nukutegeka ko yumva vuba avune nk'aka kantu ni ku muhanda ni uwasu uwo muhanda ni uwasu nyine isa nukutegeka ni nukutegeka kwiba wosha Oya ndakubaza unyugwamo n'abantu bafite amahoro we ntabwo twebwe duterwa n'abantu bisa muhamba iso yari yarishyuye ninde wasigaye kwiba nyine iso yari uturuka he ukomoka iwanyu ni he amazina yawe ni abaturage bose waguca mu muhanda waguca mu muhanda tugiye guhamagara abaturage bo muri uyu mudugudu nibavuga ko bigeze bakunda muri uyu mudugudu bakuze nicyo kiri bugukiza kandi no kugukiza uravuga ngo hano nta soko ubundi kwa kanaka none ni wowe Imana Yesu yamaze muri uyu mudugudu hasi vuba iriya hene si iriya hene nyikuye dore iki hene zamushyira hasi vuba dore turamushyira hasi Fata ko kaguru mwana. Dore n'uyu mukecuru n'uyu n'iki cyandimaze burundu kubita umumaze kubita urumva nuko habayemo umukecuru wagishuma. Wagiye wihingira ntiwibe. Imana yarakuremye iguha amaboko iguha n'umutima udatungwa no kwiba wagishambo we. Ibintu bituza no kuryama ukajya urara ukongoza abantu ngo urajya gusubura. Sibyo nakibwira. Ikintu cy'igisore gifite imbaraga. Igisore kikananirwa gukoresha imbaraga. Nibakunobe. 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 Igihugu wowe kibutse amahoro. Abantu b'imbwa nkamwe bakananirwa gukora ngo uteze igihugu imbere ahubwo wowe ukajya gusahura igihugu wambwa. Nibakunobe. Nibakunobe. Fata kwa kaguru kagucika. Nibakunobe. Oya nibakunobe. Nuko mukecuru afite imbaraga nke yaba ari nkagisha. Oya nibakunobe. Ubundi de. Gafunge kagucika. Ubite umutose bitariya. Kikubite. Yabaga n'ubugongo. Ubite umutose. Wewe uko abaye umukecuru wowe. Wewe bakweretse. Oya ntabyo nyereka bo nibakunobe. Nibakunobe. Ikintu cy'igisabaye umukecuru. Hano kuno kirebe. Nkuba ari umukecuru kitagira ubwenge. Nkuba. Gende wenda babwira. Irahene nyikuye kwineko. Urumva mukecuru. None duhure hano mu nzira ngo niyamutse se kuva yari hene nagutse. None se ubu wagenda ukaja n'uwo muyiguzi? Wowe tuyiguze? Mwese ubwo wagura ikintu mu isoko ugasanga uwo mwakiguze gihari. Gihari nyine. Ntabwo waba gihari. Mwese ntabwo gira hataha wiwe. Iyi ngiyi ko tuyibanje tugasanga isura yacu ni iyacu twareta ubu. Nyine ubwo wasanga mwibeshe igihe byo ntabwo Oya ntitwibeshe. Ntacyo bibesheho. Nibibeshe baragenda bayibone. Inka zo muri iyi karitsiye. Wewe wazimaze. Byashinzwe kubasha. Ahubwo ngubu nuko ari mukecuru akugira impuhwe. Ubu ngubu ngewe banakumenye mu matwi. Ngaho rwose vuga iki ko wihannye utazasubira kwiba. Jyana atazasubira kwiba kandi nta muntu nikiza niba. Kandi itongo ari ngiri. Itongo ari ngiri ryose iyo hene niyo mvuye kugura. Oya ihene ni iyacu. Ni iyanyu se kuva jya. Urumva dore ihene ni iyacu. Urumva. Ni iyanyu kuva jya. Ikwiye kugura ntikwiye kuba inteko dore warayikuye hamwe. Niyo nkwiye kuba inteko. Twabyutse turayibura. Mwabyutse murayibura none se nijye. Hanyuma guca ari wowe tuyifatanye. Niko nijye bacungira. Ahubwo cyakigiye no kwinika mukecuru. Cyakiteruye. Cyakigiye no kwinika. Nijye bacungira imari yanjye. Oya banze ko bacungira. Bacungira imari zanjye. Nijye bacungira imari zanjye. Kirakiziriko muteje wasanga gifite n'amafaranga. Reba ahubwo mukecuru udasanga n'amafaranga. Wasanga gifite n'amafaranga. Uranagikubita ariko dore cyanze kumva. Byose bicare. N'amafaranga yanjye. N'amafaranga yanjye cyatwaye. Urumva. N'amafaranga yose kiriba. N'amafaranga yanjye wayibye wanga. N'amafaranga yanjye wayibye. Nta kintu kitiri Nta kintu atwaye mukubita. Umva. Ubu ngubu abantu ugiye kubasabura wanga. Waje uvuye hehe? Tuwajye hehe? Twebwe twari twiviriye gutembera wambwa. Ibyo mutembera se byo mwiba. Twebwe ntabwo tuba tunikoraho bro. Wagiye usirimuka nk'umuntu. Baravuze ngo nabandira ibiri sirimu koko. Imana yaremye abantu ibaha amaboko ibaha umutima wo guhinga kugira ngo ujye kwiba uri umusore uba umenya ibanga ute gahunda yawe. Abakobwa ntibakubona bakangwe ngo wibye wibe ihene wibe n'amafaranga. Amafaranga se nayo nibyo ko mvuye gukorera. Nayo wibye. Nayo mvuye gukorera. Amafaranga nayo wibye amafaranga. Ceceka wumva amabwiriza y'abantu bakuze. Ceceka wumve ujye umenya uburyo ukwiriye kubaho. Ubu umuntu wese amaboko yari akoresha agahinga akabona amafaranga akajya mu isoko agahaha. None ukigenza ajya nirirwa mbunga nibwira mbunguke njya kureba. Kandi usanga ubu ngubu aribwo bwagiye butera amada abakobwa butazana. Butera amada abakobwa se abo bakobwa bagiye begera. Usanga ubu ngubu bagiye begera amada abakobwa butazana abana buzabyara. Hari mushiki wawe urimo. Hari mushiki wawe. Mushiki wanjye. Hari mushiki wawe urimo. Umukobwa we watera ukamubyaza umwana. Utazamuhana wabya ubundi wowe bawuvuga. Ugasanga ubu ngubu nibwo buba bukeneye kugenda butera amada abana b'abakobwa butazana bahana. Ukeneye kuzatura umugore amuhahirwa w'ibyo wambwa. Ariko nawe urimo wambwa. Iryo shyamba kiragamba nimumufunga umuntu maze kibura umwuka icyo kibi. Turaje tugifunga umwuka mukecuru. Turaje tugifunga umwuka. Tubira kumva kigambo icyo gishuma. Cyamaze ibintu by'abantu kibyiba. Wakugomba inkoni mu bwonko. Kandi ndayigomba dusubira kugamba. Cyangwa akamukuramo ibyenda akabitwika. Wibeshe usubire uvuge. Tujye kuba ibyenda nawe twaba tugishebeje cyane. Ahubwo twakitiringa hano mu byondo. Uja urarikira twabandi. Kuba Perezida Kagame yakijije abakenye nawe iyo ubu mukene yagomba kugukiza ariko ntazakiza ibijambo. Igorata mukecuru iki ngiki kinanirwa nanone gufasha barumuna bacu batari imbere ahubwo kijye kwiga kijye gusaba amazu akabubakira. None naho wageze uti nkoresha amaboko yanjye nshenga Imana nanjye nyakubahwa Kagame azangezeho inda ngezeho intungwa ngo ubyiba abazitungire. Ukora no mu mifuka abantu batwara amafaranga. Amafaranga se ukoze mu mufuka. Nsubira kumva ugamba nkudombe inkoni mu zuru. Aho yagakwiye umusore ubundi yagakwiye kuba ari imbaraga z'igihugu. None ni ugiye kugusenya igihugu. Uzajya ufata wirirwa wiba amahene y'abana. Ubu gukorera amafaranga uzigama ukagenda ukagura itungo ryawe ngo ugiye kukagurisha. Ako kenge se cyakagira kitayejya. Ahubwo byano yisubiye yavuze ko atazongera no kwiba. Genda ibihene kandi n'ikirembe. Banza ubwira ko umva wumva ikintu kimwe wowe ihane numara kwihana ukijya ndashobora kwiba uhita usaba imbabazi ukijya ndashobora kwiba mwa bantu usaba imbabazi ukijya ndashobora kwiba ngiye kwikoresha nanjye nkoresha amaboko yanjye nk'ay'abana. Igishoro cyiza kingana ruguzaho n'umugore wamabyiwe ugamukura n'umukobwa nzakwikiriza nanjye nzajya mbyica. Ceceka wigamba. Nakubwira nti funga umunwa wambwaye igishambo. Uragamba. Igishambo kiravuga. Nikihane kisubireho gikore. Ubu urabona kitaribye nyinshi urabona hari isoni gifite. Cyarazimatse. Ubu ni igishambo cyo ni cyaruhagwa cyarazimatse pe. Nta soni gifite nta dore inkanuro nta soni. Urabona uburyo gihe cy'iryinyo wagira ngo oya we nta jambo gitanga. Reka aya ntaryo. Nuko abayemo mu kiraro baba vuyanze. Vuyanga abandi. Nyine ni uzambi bavuyanga ariko. Dore kuki utisubiraho ma. Wa ni umushinga. Wumva cyapfiriye ngo kiba. Ono ngo mushinga upanga nyine ubundi se birara nyine se mishinga bigira hariye. Bakubise. Karenga tanga iki. Ukananirwa imbaraga kuzikoresha mu bintu byakugira inyungu vuba vuba. Abantu bazajya biruka. Iyo ni inyungu. Bareka bakubwire. Nuko abaye mu mukecuru. Bakubise. Ubwo urumva nyine abantu bashaka umukecuru. Abantu bahetse akazi birwa kuri wo. Mukubita dore yanze kumva. Wowe bazajya birwa bataha umwanya bakubise. Wewe ufata akazi ukore. Oya rureka makabuza. Urumva kugira ko urumva nta menya kugira n'umwana urumva menya kugira n'umwana nta magambo uyu mwanya turimo tuta ntabwo twagakwiye kuba turimo tuta uyu munsi ryaremye wakibura bucyo aho ritaremye niho wariremeshe. Unaceceka ngo wumve n'impamvu ubu uzabyigire kugeza ryari ntiwariremesheje wariremesheje nyine none se ujya kuguraho urabona ibintu byose atari ibyaremwe kubera wariremesheje pe nariremesheje wariremesheje n'impamvu nuko wabaye mu mukecuru mba mbakubise ariko sa urumva yewe mukecuru reka nkubaze wubashye umukecuru ntuzongera kwiba urihanye ugiye kwikoresha ugiye gukoresha amaboko yawe ntuzongera kwiba. Njye ntabwo nibye umukecuru kandi itonga ari ngiri itonga ari ngiri naya si amafaranga yatwayera namwe yanjye mukecuru sibyo narimo mvuga namwe yawe se yagutwaye uri he wari uri he yagutwaye uri he ntacyo ubwo wahebye wayacikanye wambwa wayacikanye wari uri he wowe ihane uzongera ukanajya no muri uyu mudugudu uzongera ukanagera muri mudugudu reka baza nkubwire utazanungura ariko ubure n'umwuga n'umwe wiga koko kuri iyi si muri u Rwanda hari imyuga myinshi wahinga watera wagira ute. Kutababeshya nyine. Nujya kuzana ibintu byo gucangacanga abantu. Nyine Turasaba imbabazi se twebwe twakurekura. Nyine nimwe murekure nyine tuvugane. Tuvugane ibiki? Nyine murekure twumve ibyo agiye kutuvuga. Bihore ntacyo tubwira. Icara ariko. Icara hano. Icara tubwire none. Ni mukire kurusha. Hano ntago kiri buducike. Rero urumva. Iriya hene ahantu ipfuye. Urumva? Kamaze babwira ahantu ipfuye. Aragiyeyo.